Dorengengo kuru tukwaba teguriye Prezida w'u Rwanda Paul Kagame aravuga ku Rwanda rutazakomeza kwakira impunzi z'abanyekongo akavuga kandi ko nabahari bazasubizwa iwabo niba umuryango mpuzamahanga ukomeje kugireka intambara ibera mu burasirazuba bwa Kongo ku Rwanda Polisi y'u Rwanda yafashe ingamba zo kongera gusuzuma ubuziranenge bw'imodoka zitwara abantu nyuma y'impanuka yakomerekeyemo abana 25 umwe akitaba Imana kubera ko dutekereza ko dushobora kubona imodoka nyinshi zifite ibibazo nk'ibyo ngibyo ariko igihe cyo cyose twasanga atari imodoka yakagombye gusubira mu muhanda turayihagarika René Irere umuvugizi w'ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda mu Burundi abahinzi bibigazi bivamo amamesa mu ntara ya Rumonge barashyira mu majwi amashyirahamwe y'abanyezamu twese abararizi badukoreye nabi cyo turabakura bacye baje kutwitwarira muri sentare kuko twirukanye abararizi batubwiriye nabi motive ngo namashira hamwe twanze gusuma abantu baturengane umwe mu bahinzi bibigaji mu Rumonge ikindi kiganiro iwanyu mu ntara mugume ku radio yanyu iwanyu mu ntara tuyagire mwisanzuye ku ijwi rya Amerika ni kuva kuwa mbere gushika kuwa gatanu kuva isahindwi gushika isahindwi n'igice z'umutaga iwanyu mu ntara iwanyu mu ntara iwanyu mu ntara Prezida w'u Rwanda Paul Kagame aravuga ko u Rwanda rutazakomeza kwakira impunzi z'abanyekongo akavuga kandi ko nabahari bazasubizwa iwabo niba umuryango mpuzamahanga ukomeje kugireka intambara ibera mu burasirazuba bwa Kongo ku Rwanda yabitangarije mu ijambo yavuze ku gicamunsi cyo kuri uyu wa mbere ubwo yakiraga indahiro ya Prezida mushya wa Sena Francisco Saver Kalinda Prezida Kagame kandi yasabye inzego zibishinzwe kugabanya imisoro kuri rubanda Kigali Eric Bagirubusa Hari kunshuro ya mbere umukuru w'u Rwanda Paul Kagame asaba inzego zibishinzwe kugira icyo zikora kigaragarira rubanda ku ngingo ijyanye no kugabanya imisoro. Yavuze imisoro muri rusange nta kigero runaka yabishyizeho. Harimo umuhango wo kurahiza umuyobozi mushya ukuriye inteko ishinga amategeko umutwe wa Sena Bwana Francisco Saver Kalinda. Perezida Kagame yavuze ko amaze iminsi yumva abaturage bijujutira imisoro yibutseho bireba ko kwitumbagiza itabinzira yo kuyibona ihagije. N'imisoro ntigabanuka ahubwo rimwe na rimwe yaba bigize neza iriyongera. Ntabwo bivuze ko gukomeza imisoro ntabwo bivuze ko kuremereza imisoro ari byo biguha imisoro myinshi. Kandi hari ababishinzwe hari ababizi bashobora kubyiga bakaduha uburyo twashaka igisubizo kuri ibyo ngibyo tudafite n'icyo dutakaje uretse iki kibazo cy'imisoro Kagame avuga ko abazi iminsi yumva rubanda bayinubira hari n'ibibazo byo gutwara abantu n'ibintu hirya no hino mu gihugu bigihangayikishije uburangare bwa bamwe mu bategetsi batuma abaturage bakomeza kumutura uruhuri rw'ibibazo bimaze imyaka n'imyaniko n'ibibazo byo kudatanga serivisi uko bikwiye Perezida Kagame yaburiye abo bireba ko yiteguye kugira icyo yakora ku giti cye igihe bananirwa kubahiriza ibyo ababwira ku ruhande rwanjye ikigomba gukorwa kugira ngo ibintu bihinduke nzagikora yangu bintu bihinduka ikigomba gukorwa kimwe na accountability ndaza kubaremerera kuri icyo kintu cya accountability ndaza gutuma buri wese utayitabira yumva imvune yayo ikibazo cy'imisoro cyakunze kumvikana nk'umutwaro uremereye abatari bake hirya no hino mu gihugu nahari n'abahitamo kwimura ibikorwa byabo by'ubushabitsi bakabijyana mu bindi bihugu cyane bituranye iby'u Rwanda Repubulika ya Centrafrika Malawi n'ahandi kubera imisoro bavuga ko ibabereye umuzigo aba nabakunze kwinubira imisoro mu bihe bitandukanye bari kwijuruta abaturage rwose bavanwa n'igihugu tuzagihunga tiyo misoro y'ubutaka ngo soyere inzu wamwo tuzimuka umujyi uraza gusigara uwo guturwa gusa mu gihe leta iri gushyiramo imbaraga nyinshi yubaka ibikorwa remezo ngo aba bantu bacuruze urabona amasoko ari gusigara nta bantu bayarimo abacuruzi bakagombye kuyakoreramo bari kwigendera imisoro nayo hari ikibazo kuko izamuna imisoro ikakwaka mpa ni nko kumva mpa ariko ntireba ngo ivuge ati se wowe kuyabona rero no kuvuga ati bagabanyije imisoro abantu bakongera bakisanga iwabo ariko mu gihe ibintu birikomezwa n'imisoro bigiye muri Kongo imwe mu maturufu yarashyize imbere mu matora ya 2017 ubwo yamamarizaga umwanya w'umukuru w'igihugu bwana Frank Habineza ukuriye ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda yagaragazaga uburemere bw'ikibazo cy'imisoro
kuri iyi nshuro Perezida Kagame yamushimiye aho yababaraga yabibwijwe rya Amerika. Rwose abivuze neza cyane, ndumva ndishimye kuko twabisobanuriye. Murakusobanurira nk'abamotari ati ifite umusoro w'iki wahawe n'umumotari usobane akubwira n'undi muntu akakubwira w'amakara akakubwira ati imisoro yabaye w'igiti w'imufuka we w'amakara afeti yabaye myinshi cyane abantu bireka bayobera none iyo ubutaka yora bizi ko biracyari ikibazo n'ubundi. So nishimye ko Perezida wa Repubulika abigarutseho kandi akaba abihaye umurongo. Natwe nk'uko twavugaga ntabwo twanga imisoro rwose, ariko icyo tuvuga ati imisoro ibaye myinshi cyane icyo umusoro niyo principe ni ukuvuga ibaye myinshi abantu bararibwa kuyishyura none bagatangira kuyikwepa. Bwana Habineza yemeza ko nyuma yo kuba umukuru w'igihugu yagarutse kuri iki kibazo akanagitangaho umurongo batazahwema guhoza ijisho kwishyirwa mu bikorwa ryacyo. Perezida wa Repubulika afite slogan ivuga ngo imvugo niyo ngiro. Ubwo dutegereje kumva yuko imvugo iba ingiro, ibyo yavuze ko babishyira mu bikorwa. Muzabikurikirana mute? Tere tufite uburyo tukurikirana, turaza kubyo tukurikirane kuko tuganira n'abaturage ku munsi ku wundi kandi nabaganira n'abaturage ariko turanareba impact y'ibyo iba byavuzwe uko bishyirwa mu bikorwa. Ntitubona ko ari ibintu byiza bintu ko tuzongera tubishimire, ariko ntitubona bitahindutse n'ubundi tuzongera tubisubize muri manifesto. Hari n'ibindi bibazo Perezida Kagame yagarutseho anamaze iminsi yibandaho, ni ibirebana n'imibanire hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Kubireba Congo, ijambo yongeye kurivuga ubugira gatatu mu rurimi rw'Icyongereza. Perezida Kagame yongeye kumvikana ubugira gatatu yikoma amahanga ko yirengagiza ukuri ku mibanire y'ibihugu byombi. Yavuze ko no kugeza ubu u Rwanda rukomeje kwakira impunzi ziva i Congo, nyamara byagera ku mahanga agafunga amaso. Yavuze ko u Rwanda rutazakomeza kwikorera imitwaro ya Congo. Hashize iminsi u Rwanda bere ku isonga rutungwa agatoki n'ibihugu by'amahanga kugira uruhare mu bibazo by'umutekano muke bibera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Rushinjwa gutera inkunga umutwe wa M23 narwo ntiruhwema kubyamaganira kure, rukavuga ko Congo ifasha umutwe wa FDLR rurwanya. Kugeza ubu Sena y'u Rwanda iyobowe na Bwana Francisco Xavier Kalinda yatowe ku muzandengo y'100% ibidakunze kubaho mu matora y'u Rwanda nawe yatanzwe na Perezida wa Repubulika. Yizeje imikoranire myiza. Nanjye ndagira ngo mbizeze ko icyo cyizere ntazagitatira. Mu mikorere yanjye kandi nzaharanira gufatanya n'inzego zose z'igihugu cyacu kugira ngo dushobore gukomeza gukorera Abanyarwanda no kubateza imbere. Mu 2015 Kalinda yatorewe guhagararira u Rwanda mu nteko ishinga amategeko y'umuryango w'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba. Ageze kuri uyu mwanya asimbura Bwana Auguste Yamuremye weguye kuri uyu mwanya mu mwaka w'2022 ku mpamvu z'uburwayi. Ejwagirusajwi rya Amerika i Kigali. Police y'u Rwanda yafashe ingamba zo kongera gusuzuma ubuziranenge bw'imodoka zitwara abantu. Ibyo bibaye nyuma y'impanuka y'imodoka yakomerekiyemo abanyeshuri 25 ejo ku wa mbere mu gitondo, umwe yitabye Imana. Kigali asumutakaboyi. Ni impanuka yabereye irebero mu murwa mukuru wa Kigali. Iyo modoka yarimo abanyeshuri bagera kuri 40 nk'uko abarawe impanuka yabereye bagiye babitangaza. Polisi y'u Rwanda yavuze ko bamwe mu banyeshuri batakomeretse bayisobanuriye ko bumvise imodoka igenda ikubita hirya no hino nyuma baza kwisanga bageze mu ishyamba. Umutekano w'ahabereye impanuka wari wakajijwe, abashinzwe umutekano bihutira kujyana abana kwa muganga. Ijuru rya Amerika ryageze ahabereye impanuka, imodoka zitwara indembe zamaze kujyana abana bakomeretse kwa muganga. Nihutiye kujya ku ivuriro rimwe ryigenga ryari rimaze kwakira bamwe mu bana bakomeretse. Umuvugizi wa polisi nawe yari ahari, yari yaherekeje abana bari bakomeretse ku buryo wasangaga amavuriro abanza kwita kuri abo bana mbere yo kureba abandi barwayi babaga bahari. Bamwe mu babyeyi bari bafite abana bakoze impanuka batangazaga ko babanje kwibwira ko ari abatekamutwe babahamagaye, ariko baza kwemezwa n'ubutumwa bahawe n'ikigo cy'ishuri Path to Success riri mu murenge wa Kigarama mu karere ka Kicukiro aho abana babo biga. Hanyuma abantu badutelefona bati bisi yatwaraga abana iturutse Kicukiro yakoze impanuka, batubaza kujya n'ibyo bindi by'itekamutwe ahubwo. Ariko bitangira kugenda no ku kigo baratelefona tuza gusaba mbese atari ibihuha, dufatanya n'abandi babyeyi benshi hari n'abo wabo rebaga mbese mu by'ukuri
bagize n'ibikomere cyane ariko harabo bareho deja bo bashiragamo serum bari hariya aho batangiye gupfukirayo kandi imodoka yari yaguye ahantu mu biti hasi. Uvugizi w'ishami rya polisi y'igihugu rishinzwe umutekano mu muhanda wari mu bikorwa byakurikiranaga uko aba bana bakirwa n'uko babona ubuvuzi niwe watangaje amakuru ya mbere y'iyi mpanuka. Yabibwiye abanyamakuru bari bamukurikiranye hamwe mu havurirwaga aba bana. Abantu batwara imodoka zishaje nk'inkengero zitwara abanyeshuri polisi akaba igomba gukaza umurego ngo gutwara abantu bageze kuri 40-50 mu modoka itameze neza urumva ni ikibazo. Ngira aho yakaba yegiza nuko ngira ngo izo modoka zishaje baze twaze ibindi ariko ntibazitwaze cyane cyane nk'abo bantu. Kubera iyi mpanuka umukuru w'u Rwanda Paul Kagame bicishije ku rubuga rwe rwa Twitter yahumurije imiryango y'abana bakoze impanuka. Perezida Kagame yagize ati namenye amakuru y'impanuka ya bisi y'ishuri yabereye irebero. Turakora ibishoboka byose kugira ngo abana bari bayirimo bose bitabwe uko bikwiye. Umuvugizi w'ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda Rene Irere yasobanuye ko iyi mpanuka itumye bongera gusuzuma ubuziranenge bw'imodoka zitwara abantu mu Rwanda. Twazindukiye mu bikorwa tureba cyane cyane izo modoka zitwara abanyeshuri ese zifite iyo controle technique umubare w'abanyeshuri ubwawe urimo ungana iki. Abapolisi bari ku muhanda barimo babigenzura bareba byose bakareba niba imodoka idashaje haba inyuma kuko ari n'izo usanga za parabrise zaramenetse cyangwa se nta binyoteri zifite. Turimo turazikusanyiriza ahantu hanini ahari hasanzwe habera expo. Tuyekwira ko dutekereza ko dushobora kubona imodoka nyinshi zifite ibibazo nk'ibyo ngibyo ariko igice aricyo cyose twasanga atari imodoka yakagombye gusubira mu muhanda turayihagarika. Polisi y'igihugu yavuze ko yashyizeho umwihariko wo gusuzuma ibinyabiziga bitwara abanyeshuri bikazajya bibera igikondo ahasanzwe habera imurikagurisha. Uru rwego rukumvikanisha ko iyi gahunda izasiga hamenyekanye imodoka zigomba kuguma muri aka kazi izitujuje ubuziranenge zikazakurwamo. Mu mpera z'umwaka ushize polisi yari yasabye abatwara ibinyabiziga kwitwararika kuko impanuka zikomeje kwiyongera. Imibare uru rwego rwatangaga yagaragaza ko mu mwaka w'2021 ndetse na 2022 abantu basaga 600 bahitanywe n'impanuka mu gihugu hose. Imibare itangazwa na polisi kandi igaragaza ko impanuka zisaga 21 zabaye mu myaka itatu ishize kuva mu mwaka w'2020-2021 kugeza 2022. Polisi ikumvikanisha ko muri izi mpanuka zahitanye abagera ku 971 abo barimo abagera kuri 687 bapfuye mu mwaka ushize 2022. Amakuru yatangajwe mu ijoro ryo kuri wa mbere yagaragazaga ko hari umwana umwe mu bakomeretse wamaze kwitaba Imana. Asumta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali.